Reka nongere mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muzike nkushimira amaze gukanda a subscribe kandi nawe utarayikanda nkusabe urebe munsi iki kiganiro ahantu handitse subscribe ukoze mu rutoki rwawe cyangwa igikumwe biragufasha kujyumenya ko twaprodinze ubundi unyarukuze wumve byinshi biva bigiye bitandukanye ni ekipe ya APRFC muri rusange tugiye kuba twiganiraho turebe byinshi bigiye bitandukanye ni ekipe izitabira irushanwa arya mapi Nduzi Cup ese irushanwa APRFC izaba iryitwaramo ogute ese birashoboka ko yaritwara cyane rwose kuko ni irushanwa navuga ko rizaba rikomeye ariko na APRFC sayingi ntabwo navuga ko ari ekipe yoroshye tugiye kuba tureba ama ekipe 12 azitabira irushanwa arya mapinduzi cup ese rizaba ryari risoze ryari byose turagenda tubireba muri iki kiganiro ikindi kandi turaganira kuwitwa Milton Kalisa no mukinnyi uri gukina mu gihugu cya Uganda kabisa biri kugenda bivuga ko APRFC bidahindutse vuba hangaha iraza kuba imumanukana turareba byinshi kuri Milton Kalisa umukinnyi w'umuhanga cyane mutwemerere mubane natwe kugira ngo mwumve byinshi bigiye bitandukanye kuri ekipe ya APRFC n'irushanwa rya mapinduzi navuga ko rizaba ari ryoshye cyane Ni ekipe ya APRFC isoje fazare muri shampiyona y'u Rwanda ifite amanota 33 ari ya mbere mu mikino 15 yatsinze imikino 9 inganya imikino 6 nta mukino numwe yigeze itsindwa witwa Pavenzira mu mikino 15 yakinnye imikino 8 yose nta gitego na kimwe kigeze kinjizwa mwizamu yarari kugenda arinda neza cyane kudesha po kwitwa Pavenzira kabisa ni ekipe ya APRFC urebye performance ifite ukareba uburyo harimo abakinnyi bagiye batandukanye bapanzwe muri ekipe ya Fazare 2023-2024 na Radio 10 uwitwa Pavenzira bamushyize mwiza mufite na Omburenga bamushyira kuri kabiri uwitwa Vigita Mbawoma bamushyiraho nk'umwataka undi mukinnyi wagaragaye muri ekipe ya APRFC nindira muri iyi ekipe y'abakinnyi 11 so muragenda mutwibutsa muri comment ariko ni urutonde rwakozwe na Radio DC kubakinnyi 11 bagiye babona ko rwose bahagaze neza cyane ari ekipe yitwaye neza cyane iyo mwaka mugende murebe ikiganiro twaje kuba dushyiraho mugende mucyumva neza cyane kuri aba bakinnyi 11 Radio 10 yagiye ipanga ivuga ko ari bo bitwaye neza APRFC iri mu myiteguro yitegura kujya mu irushanwa rya Mapinduzi Cup ni Mapinduzi Cup izaba iri gukinwa na ekipe 12 Ese ayo ma ekipe 12 na yahe kanda subscribe munsi iki kiganiro ku ruhande rw'iburyo reba ijambo subscribe ukoze mu rutoki cyangwa igikumwe uraba uyiteretseho neza cyane ayo ma ekipe 12 hari ekipe yitwa Murandege hari Singida Fountain Gate hari Vitaro hari Simba Sport Club hari Young Africans hari Azamu hari Chipukize hari Jamhuri hari ke Evuzeti Football Club hari Bandari FC hari Uganda Revenue Authority hari ekipe ya APR Football Club ngayo ama ekipe 12 azitabira irushanwa rya Mapinduzi Cup Ni ukuvuga ngo ama ekipe ane yose azaba yaturutse mu gihugu cya Tanzania ama ekipe ane azaba yaturutse mu gihugu cya Zanzibar ekipe imwe izaturuka Uganda ekipe imwe izaturuka muri Kenya ekipe imwe izaturuka mu Burundi indi izaturuka mu Rwanda reka turebe ayo ma ekipe uburyo azagenda aturuka mu bihugu mu gihugu cy'u Burundi hazaturuka ekipe yitwa Vitaro Football Club mu gihugu cya Kenya hazaturuka Bandari Football Club mu gihugu cya Uganda hazaturuka Uganda Revenue Authority mu gihugu cy'u Rwanda hazaturuka ekipi ya APR Football Club mu gihugu cya Zanzibar ari naho irushanwa rya Mapinduzi Cup rizabera hazaturuka ekipe yitwa Murandege Football Club hazaturuka ekipe yitwa Chipukizi Football Club hazaturuka ekipe yitwa Jamhuri Sport Club hazaturuka ekipe yitwa KFZ Football Club Mu gihugu cya Tanzania zaturuka Singida Fountain Gate yaturuke Young Africans haturuke Simba Sport Club hanaturuke ekipe yitwa Azamu Football Club ngayo ama kipe
azaturuka mu gihugu cya Tanzania Simba Sport Club azamu Football Club Yanga Africans na Singida Fountain Gate ngayo ama ekipe 12 inyungu kuri ekipe izajya mwiri rushanwa ushobora kumbaza ngo ni yihe hariyo ubwo ekipe ya APR FC nijya gukina iri rushanwa byaba byizikaba yanagera kuri finale hari ubwo nta bakinnyi b'abanyarwanda bana amahirwe yo kujya muri Tanzania cyangwa muri Kenya cyangwa muri Uganda kwenda mu Burundi kanari kwirwa mpavuga kuko turabizi ko shampiyona y'i Burundi iri mu mashampiyona ahemba gafaranga gake ka memo ntabwo ari ukuyisebya ariko niko biteye niko bihagaze kuko umukinnyi uvuye mu Burundi akaza gukina mu gihugu cy'u Rwanda rwose abaguya hashashe su kubabeshya ubwo harya Yunusu nagenda akitwara neza uwitwa Kirema akitwara neza uwitwa Jiliberi barafinda akitwara neza nabandi bagiye batandukanye yangi kazi kabira mutoye mushyize muri ekipe ntabwo bizaba ari sawa Simbi kazi kamufatika mushyize muri Simba ntabwo bizaba ari OG azamika kurokirita ha Uganda Revenue Authority kakurokirita Bandari kakurokirita byaba ari byiza cyane byaba ari by'agaciro sahubwo reka dusengere ekipe ya APR FC izitware neza mu irushanwa rya Mapinduzi Cup ni irushanwa rizaba ku itariki 28 z'uku kwezi kwa 12 risoze ku itariki 16 z'ukwezi kwa mbere 2024 APR FC ikigaragara cyo nuko mbere yuko ijya mu irushanwa igomba gushakisha abakinnyi igura twagiye tubagezo abakinnyi batandukanye APR FC iri kugenda yifuza tujye no kugana kuwitwa Milton Kalisa biri kuvuga ko rwose APR FC igomba kumumanura nta gihindutse irifuza John Rafael Boko irifuza Moses Firi irifuza Makudubera irifuza Pacome Zuzua nabandi bagiye batandukanye ariko uwitwa Milton Kalisa rwose biri kugenda bivugwa ko ashobora kuba ya joininga APR FC muri misoreka turebe ibigiye bitandukanye kuri Milton Kalisa uri gushakishwa na APR Milton Kalisa yavutse tariki 27 z'ukwezi kwa 7 1995 yibitse imyaka 28 yavukiye ahitwa Jinja muri Uganda afite metero 1 na santimetero 76 2013 yakiniraga ekipe yitwa Buri yaje kwikinira imikino 28 atsinda ibitego 13 uyu mukinnyi yumva ko afite imbaraga 2013-2018 yakinaga Vipers ayikinira imikino 42 atsinda ibitego 17 bamwita Milton Kalisa 2020 yongeye sorry gato 2018-2019 yakiniye ekipe yitwa MC Aujada MC Aujada yakina imikino 22 atsinda ibitego 4 2020 yongeye gukina Vipers imikino 3 atsinda igitego kimwe uyu Milton Kalisa akinira ekipe y'igihugu ya Uganda mu mikino 38 amaze gukinira Uganda amaze gutsinda ibitego 5 ngo uwitwa Milton Kalisa biri kuvugwa ko APR FC imushakisha bubi inabwiza sureka dutegereze turebe diru iramusiciyemo yabaye confirmed twaye tatubimenyesha icyo usabwa nukureba munsi iki kiganiro hano handitse subscribe ugakandamo no gukoza mu rutoki cyangwa igikumwe esabo baye duhereje nta bindi byadanje birenze duhereze subscribe dushyigikire byibuza muri iminsi twuzuze abasabu 10,000 kugira ngo byinshi bikomeze kugenda bikugira kandi ugiye ibukana no gukanda like ushobora no gukoresha ugasangiza inkuru tubagezeho nabandi kugira ngo nabo batazajya bacikwa n'ibyiza Uwezo TV show tubagezaho umunsi ku wundi ni TIG tura muziki ndabakunda Imana igikomeza ibarebe neza igikomeza ibahundagazeho imigisha mujye muhirwa mu byo mukora byose ibigano nk'ibi byo no umunsi ku wundi.